iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. akoze ya radiyo inkingi basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Buruseli mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 muri 2021. Mwese rero mbifurije umunsi mukuru w'abatagatifu bose. Maze nkuko mubimenyereye rero ni kuwa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 25 kugera ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 10. Inkuru rero ntabatindiye inkuru yabaye Kimomo iki cyumweru kigiye kurangira nifatwa ry'umugabo ukora politiki uvugisha no kuritwa Hakuzimana Rashid. Iyo nkuru ndagira ngo tuyitindeho gatoya murebe imvo n'imvano yacyo yuko nkuko nababwira Hakuzimana Rashid ni umunyapolitike kubera ko Hakuzimana Rashid ni umwe mu bantu bashinze rya shyaka ryitwa PDI. Ishyaka ryitwa PDI rero rikaba riri muri ya mishyikirano FPR yakomeje kugirana n'amashyaka ari mu Rwanda ndetse rishyigikira FPR rigeze mu Rwanda abenshi bahumwa imyanya, ariko Hakuzimana Rashid bene wabo baramusasanira. Hakuzimana Rashid akomeza kwiberaho, ahubwo umunsi umwe aravuga ati ngiye ndashaka kunga Pasteur Bizimungu na Perezida Kagame, bimuviramo yo gufungwa imyaka 8. Ubushize umuribwa ko yerekanye hariya amajigo barayakuye ko nta kijigwa kigira, ndetse yerekanye n'urutugu bajombye mu ibyuma ku buryo usanga rwarapfuye. Ubu rero ayongeye kujya mu y'abagabo, kubera ko Hakuzimana Rashid yarongeye aravuga ati ndi umunyapolitike, noneho avuga icyo atekereza kuri politike y'u Rwanda, cyane cyane ikintu ngira ngo cyatumye ubutegetsi bumwibasira nuko yavuze ati ibintu byo kwibuka bigomba gusubirwamo. We rero aravuga ati abahutu barapfuye n'abatutsi barapfa, ntabwo bamwe bagomba kwibuka ngo abandi ntibibukwe. Ati ntabwo ibyo bintu bizagera ku bwiyunge. Aranavuga ati yatanzwe rwose nabonye nyarwo, yaravuze ati ntabwo wankubita cyangwa ngo ndemo uruguma noneho nkavuga ngo ndakubabariye igihe duhuye cyose ukanyereka rwaruguma ngo reba shango uko wangize, uko wangize. Urumva ni nko kuvuga ati igihe nanjye nzagira umwanya nzakore mu ruguma. Ni ukuvuga rero ko bwayi bwiyunge ntabwo hari, nibwo avuga ati ukwezi kwa 4 kwageze mu bintu byo kwibuka usanga ariko bimeze. Ni nko kongera kwibutsa bamwe bati muri ibyo mwakoze. Ni ukuvuga rero ko kuri we nta kubabarirana kurimo, nta bwiyunge burimo. Ibyo bintu rero ntibyatinze, inkomo amashyi za FPR n'abandi bose bayishodekeyeho baramwanjama, ariko ugasanga bisa naho hari ikinamico. Ndavuga ko bisa n'ikinamico kubera ko wagira ngo hari umuntu ubabwira ati ngaho nimutangire nimukomakamo noneho tubona aho duhera, reka namwe mwirebere. Urabona nk'aya ngaha iki kinyamakuru Igihe muziko gishodekeye kuri FPR cyaravuze ngo RIB yanenzwe kudakurikirana Hakuzimana ushinjwa gupfobya jenoside, bamwe bati ikwiye kuregwa. Urumva iyo umuntu cyangwa ikinyamakuru cya leta kivuga ko urwego rushinzwe ubucamanza ntacyo rukora, ubundi ntabwo ari bo bagomba kubivuga. Kandi ikindi giteye ubwoba nuko nabonye iyi nkuru, murabona baba yanditse ariko nta muntu uba warayisinye. Murabona handitse ngo ni inkuru y'Igihe. Ni ukuvuga rero ko umuntu wayanditse nawe afite ubwoba. Ni nko kuvuga ati ibintu nanditse ntabwo nzi ko ari byo, ni ibintu bamubwiye nawe urumva ko atabihagazeho ngo avuga ati ndabisinye niko kana. Kubone mu Gihe uzi ko abanyamakuru baho basinya inkuru zabo, ariko urabona ngo yavuze ngo ni Igihe. Aha ngaha rero nyine aravuga ngo RIB iranengwa se kubera iki? Iranengwa kubera ko nyine abo bantu nyine nibyo navuze ni nk'ikinamico. Murabona Tom Ndahiro mugira ngo ntabwo twigwa tumubaza, aravuga ngo ubusabe bwa Juliet Mbabazi ngo bukwiye ubusabe bwa Juliet Mbabazi bukwiye kumvikana. Uyu Juliet Mbabazi rero yari yavuze ko arrest Rashid, no kuvuga ngo nibafunge Rashid. Ni ukuvuga rero ko amaherezo baba batumanyeho. Urabona ngo Rwubaka Eugene ngo cyumamaze ngo amaze kumva abantu ya Rashid ngo ntabwo yaje mu kiganiro. Uyu nguyu witwa Nkotanyi Yvette ngo turamurambiwe. Urumva abo bose n'abantu bose Rashid baravuga ngo nafunguye. Uyu witwa Ronzen Rugira ngo
nawe aravuga ati niba RIB idafunze abahakana jenoside nta kimaze. Ni benshi rero basutse umuriro kuri Rashidi. Murabona witwa Rutimbukana Murego ngo mumbone yuwita umunyapolitike Hakuzimana Rashidi ngo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi bigomba kuvaho. Nibyo yavuze ati bigomba kuvaho kubera ko niba abantu batibutse bose byavaho kugira ngo bikomeze bitanye abanyarwanda. Abandi rero bose bakomye akamu. Urabona Katurebe nawe aravuga ko RIB ntacyo yakoze. Mbese murabona cyane cyane witwa Rose Rugira yakomeje kugaruka na Yves Emmanuel Turatsinze nawe aravuga ngo ingingo ya 20 ivuga ko propagande mbese ibintu barabishodetse. Niyo mpamvu navuze n'ibimeze bimeze nka cinema. Ni ibintu wagira ngo ni kinamico. Urabona RIB niba yanashaka kumufata, murabona aho yanyuze bagiye babizungurutsa ngo nibafate Rashidi ngo kubera ko ngo nibatamufata ngo nukuvuga ko barabafatanyije nawe. Usanga nabo mbese bakoresha iterabwoba, ariko wenda buriya nuko baba babyumvikanyeho na RIB bati ni mukoma kamo noneho tubona aho duhera, kuko nta kundi wabisobanura ukuntu abantu batazi n'iby'amategeko batagize iki aribo baha amategeko abashinzwe kubahiriza amategeko. Ubundi ntabwo bisanzwe. Ubwo rero ntibyatinze nyine Hakuzimana Rashid arafungwa. Murabona igihe nyine cyari cyabwiye abantu ngo nibakoma kamo n'abandi bafatanyije bose, noneho kirandika ngo Hakuzimana Abdul Rashid yafunzwe. Mbese ni kuvuga bati ibintu byacu byakunze uko twabipanze byakunze. Murumva rero ko ni ibintu biteye ubwoba. Ntabwo leta y'u Rwanda sikoreshwa nande, ikoreshwa na Tom Ndahiro, ikoreshwa n'abariya baronze ni Burugira, ikoreshwa nande, kuko urwego rw'ubushinjacyaha buriya bwa RIB bwagombye kugira ubwigenge busesuye kugira ngo bwerekane ko budakoreshwa abantu cyane cyane batabifitiye ububasha. Iki ni igihe rero cyabyanditse. Hanyuma iki kinyamakuru ni RBA, Rwanda Broadcasting Agency, ni ikigo cya leta gishinzwe itangazamakuru, nacyo cyaranditse ngo RIB yataye muri yombi Hakuzimana Rashid. Murabona nyine ko ibinyamakuru byose byari byararitswe. Iki ni Bwiza nayo ngo RIB yafunze Hakuzimana Rashid. Murabona mbese ibinyamakuru byose bari babiraritse. Hanyuma iyi ni The Source Post nacyaranditse ngo RIB yataye muri yombi Hakuzimana Rashid wibasirwaga n'abakurikiye imvugo ze. Iki ni ikinyamakuru cyitwa 250 TV. 250 TV murakibuka, kimwe cyavuga ngo Victoire Ingabire bagomba kumwica. Ni cya wa mugabo witwa Kayitare Jean Paul, ni umuntu w'umuheza nguni cyane. Murabona hano avuga ngo byinshi kuri Hakuzimana Rashid wabaye intasi ya Habyarimana Juvenal, akaba azahajwe no kura ikuzo yahoranye. Namwe mu nyumvi ntaho bihuriye, kuko nababwiye ko Hakuzimana Rashid yari muri PDI kandi ko yafashije FPR kugira ku butegetsi rwose. Nimugire ngo yavuga ati ngiye ndi umunyapolitike, ntabwo ari ibintu byoroshye. Hakuzimana Rashid yafashije FPR. Mwumvise ko mu byavugaga yavuze ati wowe Rutaremara twaricaranye rwose turimo tuganira, turimo dupanga ukuntu tuzakuraho emerende. Ariko urabona nyine inyitirano ya FPR ni murambi babwira ni gukora na FPR ni nko guheka impyisi. Nawe umugani nawe wabwiye umugabo wahebye impyisi ngo yari naniwe ngo noneho umugabo yinyuraho irigwendeka iti narushye nabuze uko ngenda rwose. Wa mugabo wampuhiye mukanjyana ukangeza hepfo hariya. Umugabo ngo yigira imbabazi yikubita ku bitugu, ayikubise ku bitugu. Aho umugabo anyuze hambere abantu baramubwira bati dore umugabo uhetse impyisi. Bati wa mugabo iyo impyisi irakurya. Ntiyabumva. Arongera ajya hirya ati yampaye nka bati dore umugabo uhetse impyisi. Bati wa mugabo impyisi irakurya. Noneho ngo ageze hepfo nanone ngo abwira impyisi atari ko se buriya wanijya gukora. Impyisi ngiramubwira iti nyamara utinje abagabo bavuze. N'ibindi rero gukora na FPR niho guheka impyisi igera ikakurya. Murabona ikindi kinyamakuru cyitwa Umuseke nacyo nuko RIB yafunze umugabo wumvikanye avuga ko kwibuka jenoside yakorewe abatutsi bivaho. Ariko nababwiye impamvu yavuze ko bivaho nuko yavuze ati niba abantu bose batibutsa ababo ntacyo byari bimaze gukomeza kuvuga ko turimo twibuka turi mu bintu by'ubwiyunge. Kuri za twiti naho babigarutseho. Urabona nk'uyu witwa Anthony Rugero yavuze ngo bavuze ngo nafungwe ngo nibigire hino dukomeze tuganire. Niba ari nyine nababwiye baronze ni Rugira Tom Ndahiro bavuga ngo nafungwe abitwa bari ba Juliette Mbabazi. Uyu mugabo waravuga ati ibyo yavuze n'ubu birahari nta utabizi.
ntibizasibama kabone niyo yakwicwa. Aho kwica gitera ni mucyo duhige ikibimutera. Iterabwoba ntabwo ari intwaro, ahubwo iyo ubwoba bubaye bwinshi bushira mu mubiri. Uyu nguyu murabona ko avuga ati aho kwica gitera wakwica ikibimutera. Uyu mugabo nawe witwa Theo Mpozembizi aravuga ati guhunga ukuri kuragukurikira ndetse kukanagufata. Ati ni isoni iteye ubwoba kuri ku butegetsi bwa FPR Inkotanyi, aho gufunga abantu wagira ngo nibyo igamije, kandi waravuga ati gufunga abantu ntabwo ari wo muti. Bagomba kureba wa mugani nka wa mugabo ngo yabivugaga, aho kwica gitera wakwica ikibimutera. Bagomba kureba impamvu bari abantu bose barimo bafungwa, kuko nabyo turubigereho. Murabona ko hari n'umuntu washyizeho aka kantu akavuga ati intwari y'u Rwanda Hakuzimana Rashid, baravuga bati indi ntwari y'u Rwanda uvuga ukuri yongeye gufunga. Uyu mugabo witwa Jeffrey Smith nawe yavuze ati undi munyarwanda wavugaga ukuri atumvikana n'ubutegetsi buriho, ati nawe yafunzwe. Uyu mugabo witwa Jeffrey Smith nawe rero murabona ko yabigarutseho. Hakuzimana Rashid rero ubu ngubu ari muri y'abagabo, wenda yamenye yavugaga yasigayemo bamaze kuyajegeza nayo mumusabire, kuko nawe kandi ajya kugenda yaravuze ati muzamenyere umuryango, kuko asa n'uwagiye yihebye, kuko hagiye arahazi, kuko yabaye imyaka 8 kandi ibyo bamukoreye yicaruzo bamukoreye ngira ngo yararivuze bihagije. Iyi mpundura rero ije ikurikiye ko mu cyumweru gishize bari bafashe abarwanashyaka benshi ba Dalpha Umurinzi, ishyaka Dalpha Umurinzi rya Victoire Ingabire, ndetse banafata n'umudamu witwa Uwituje bafatanyaga wari umufasha we, hanyuma bafata n'umunyamakuru witwa Theoneste Nsengimana. Victoire Ingabire rero ku itariki ya 28 niho yanditse iyi tweet nyine avuga ati abo bantu bari baje mu rukiko, ariko urubanza rwasubitswe, bazarusubukura ku itariki ya 2 y'ukwezi kwa 11, no kuvuga ejo kwa 2. Murabona rero abantu bafashwe uko bameze n'abangaba, n'uwo mudamu Wituje n'uyu nguyu murabona ko bambaye amapingu, ndetse araho nabonye babinjira mu kimodoka naha, murabona nkaha ngaha witwa Karera aravuga ati uyu mugabo yabaye intwari. Ni umugabo wavugaga ati musubirize abantu mu Rwanda, ngo musubirize abanyagihugu. Aravuga rero ati uyu mugabo yabaye intwari, musubirize abanyagihugu, irenganwa rye ntacyo rimubwiye, ahubwo ari kudusuhuza. Ni ukuvuga rero ko arimo arasuhuza abantu, avuga ati ndarenganya ariko ntabwo nabura kubasuhuza. Biriya bintu byo gufunga, hari umunyamakuru wo muri International Press Institute IP wanditse n'ubundi atabariza uriya munyamakuru Theoneste Nsengimana, avuga nyine kuko gucecekesha abanyamakuru burya ni igitugu kiba kigenza. Urabona uyu Theoneste Nsengimana, iyi nkuru rero y'umugabo witwa y'umugore witwa Anne Terrel yanditse kuri 25 z'ukwezi kwa 10. Aravuga nyine ati IP call for release of YouTuber journalist Theoneste Nsengimana. Aravuga ati iki kigo kirahamagarira abantu, kirahamagarira Leta y'u Rwanda kugira ngo irekure Theoneste Nsengimana. Ariko rero iyo tubisubiyemo mu kirego cya bariya barwanashyaka ba Dalpha Umurinzi, mu byo barega ngo harimo ko barasomye igitabo ngo cyitwa nigeze kukibona, igitabo ngo cyitwa iki gitabo ngo comment faire tomber un dictateur quand on est seul, tout petit et sans armes. Iki gitabo ngo nicyo bafatanye ngo barimo bagisoma ngo kivuga kiti ese umunyagitugu wamukuraho ute kandi nta ntwaro ukoresheje uri umuntu mutoya cyane. Iki gitabo rero ngo kuba baragisomye ngo nicyo gikomeye cyane, ndetse babishodekeho ngo kuvuga ko bafite umutwe w'iterabwoba, ibintu byinshi cyane. Ariko ndashaka kubwira Jean Ruhunga nabonye mu yarize ibintu by'amategeko mu Bwongereza, uriya mu Dr Murangira nawe agomba kuba yaraminuje mu zindi za universite. Iki gitabo ni igitabo nta muntu wageze muri universite utagisoma iki gitabo, ko ni igitabo
cyabaye kimomo abantu bose baragisoma. Ni ukuvuga rero ko kuvuga ngo umuntu yasomye igitabo none se abantu bose bazabafungiye Jean Ruhunga ntabwo ashobora kuba ko igitabo atagisomye n'ibishoboka. Muri universite se hari ubwo yasanze baragishyizeho ingufu ngo kugira ngo abantu batigisoma. Umuntu arasoma cyangwa umuntu namufashe kuko agiye gukuraho ubutegetsi, ariko se gusoma igitabo no gukuraho ubutegetsi bihuriye cyane ko uyu muntu avuga ati gukuraho ubutegetsi nta ntwaro ukoresheje. Murumva rero ibintu byo mu Rwanda kuvuga ngo wasoma igitabo akagufunga nagahomo rwose. Ngibyo nguko rero mu Rwanda abarimo no gukenyera bagakomeza kuko murabona ko igitugu kikiri cyose, ndetse nkuko ejo bundi Matata yabivuze hagomba kuba ngo hari na gahunda yo kumaraho abantu. Ni ukwitondera rero no kurya muri menge bantu muri mu Rwanda niyo hanze, ariko mwabonye ko yatangiye kutugerera agenda turasagira ate mbese ntaho bukikera ntawe uzi ikizadukiza iriya ngoma ya FPR kuko ni ingoma kirimbuzi kandi yarabyemeje. Andi makuru rero ni imvange, ngira ngo inkuru nabonye muri izo mvange yanteye kwibaza naho abantu bavuga bati ikinyamakuru cyabyanditse namanje no kutabyemera, navuze nti se birashoboka ni iki kinyamakuru cyitwa ngo ni Umunyu w'Isi. Umunyu w'Isi ikinyamakuru cyanditse ngo Ivan Cyomoro yimukiye mu nzu ya miliyoni 6,900 by'amadolari i Beverly Hills. Navuze nti se miliyoni 6, inzu ya miliyoni 6 cyakora iyo urebye usanga iteye ubwoba. Aravuga rero ngo yewe ngo Perezida Kagame ntawe koko ndabyemeye ngo ahari ubu bwanyu bwakorwa ngo ntiyatuma ibintu nk'ibi bigaragarira amaso bibaho, ngo hatari igitsure buri ruhinja rwose ruridoga. Anje se we ari mu kihera. Ikinyamakuru Doti kigira kiti umuhungu wa Perezida Paul Kagame yaguze inzu i Beverly Hills muri leta ya California kuri miliyoni 6,900 z'amadolari. Noneho bakavuga ati u Rwanda ntabwo gakennye kandi abaturage bako 40% babaho munsi y'umurongo wemejwe ubukene, bivuze ko atari abakene ahubwo ari abatindi. Mbese barimo barashaka kuvuga ko urumva Ivacyomoro n'umwana muto cyane miliyoni 6 z'amadolari yo kugura inzu usuye umwanya yazikuye nta n'akazi tuzi yigeze agira. Ubu ngubu niho bavuga ngo yagiye muri Rwanda Development Board cyangwa Rwanda Investment Board, ariko ntabwo bivuga ko yaba afite iyi mbanga ko nagize ngo ntabwo ari byo. Ariko ikinyamakuru Doti ni iki ngiki cyabyanditse, ikinyamakuru cyitwa Doti Rwandan President son moves into lavish Beverly Hills home. Nibyo rero iriya nkuru yo muri kinyamakuru muri w'Isi yanditse yabikuye ahangaha. Murabona Ivan Cyomoro hejuru y'inzu ye nyine ya miliyoni 6, ntabwo ari ibintu byoroshye. Miliyoni 6,900 ni miliyoni hafi 7, n'amafaranga rero menshi. Ntabwo ari cyo cyonyine kandi bavuga ko iyo nzu yari yaba bagabo bitwa ni villa nyine ni inzu murayibona, yari yaba bagabo bitwa Lindsey Vonn Peka na Suban n'abantu rero ngo baba ari abaririmbyi bakomeye cyane. Urumva kugira ngo ugure iyo nzu ntabwo uri umuntu woroshye. Uriya mu Kagame rero ngo yarayiguze yahise avuga ati iyi nzu ni yanjye. Urabona ko atari inzu yoroshye, ni barimo barerekana amafoto yayo, ni urabona ko salo ari igikoko, ni ahantu hakomeye cyane. Urabona ko nahiri ni ngiyi, murabona ko ni igipangu, ni igipangu. Se umuntu yavuga ni iki, wagira ngo ni inzu ya ministeri, kuko za ministeri nizo zigira amazu manini abamo n'inzu. Ni inzu y'ibintu byose irimo aho botera, aho bajya mu mazi ashyushye, aho bajya muri sona, aho bakinira imipira. Mbese nta bintu bitarimo murabona no guhangana ntabwo. Kandi inzu ya miliyoni 6 z'amadolari namwe mwumva ko ni ikintu gikomeye cyane. Iyo nkuru rero wayigarutseho ni inkuru yanditswe n'umugabo witwa James McLean. Muri ayo makuru y'imvange rero ikindi kivugwa ni iyi filime igiye kuzasohoka
turabisoma mu kinyamakuru Le Soir kiravuga ngo le film qui révèle la face cachée du drame congolais. Ni ukuvuga ko filime igiye gusohoka izerekana ibintu byahishwe ku ntambara yo muri Congo. Ahangaha rero uyu munyamakuru witwa Thierry Michel niwe wakoze iyo filime agiye kuzayerekana, ndetse hano nakumuriye yatangiye kuyerekana. Aravuga rero uruhare rwa Laurent Désiré Kabila ndetse na Joseph Kabila, uruhare rwa Paul Kagame, rwa Perezida Museveni n'abandi banyekongo bose babavugamo, mbese abantu uyu ni Dr Mukwege igihe hazajya mu rukiko no kuvuga ko aba bantu bose bazasubiza ibyo bagiye bakorera abanyekongo. Murabona ko aravuga ati s'appelle Laurent Nkunda, James Kabarebe, Joseph Laurent Désiré Kabila, Gabriel Amisi, Jean-Pierre Bemba, Gedeon Kyungu, Eric Ruhorimbere, John Numbi, Paul Kagame, Uwankuru Yoweri Museveni, pour na citer que cela. Ati nabangabo bonyine tuvuze atari ko nibeshi cyane kuko iriya raporo mapping sinzi niba hari ababikurikiye neza, ariko muri raporo mapping burya bavuga ko raporo mapping bayitangaje, ariko ko batigeze batangaza amazina y'abantu, ko amazina y'abantu aracyahishe kugira ngo bazayerekane igihe nikigera. No kuvuga rero ko hari abagiye bavuga aho bisha abantu, abatabye abantu, ibinombe bagiye bacukuramo abantu n'abapfiriyemo, harya hose bazi uwabikoze uwo ari we. Niyo mpamvu ubona bagaruka kuri abo Bakabarebe na ba Joseph na Laurent Désiré Kabila na Laurent Nkunda. Ni dosiye ikomeye cyane, niyo mpamvu ubona iyo bavuze bya raporo mapping usanga u Rwanda cyane nka bariya ba James Kabarebe usanga bazutuye. Ni kubera ko bazi ko ni dosiye ikomeye cyane izabagonga, byaba none byaba ejo izaza, ariko kuko ntabwo urabona kuri kuza yiruka. Iyi filime niyo kwisasira buryo babyatangiye no kubigenda, kuko urabona hashize imyaka yose ntibari barigeze bavuga ngo iyo filime iriho, ariko niba iriho nuko bavuga bati igihe kirageze ni mu byerekane, noneho tuzabona aho duhera no kubisasira. Rero no kuvuga ko ruriya rukiko mpuzamahanga Dr Mukwege yakomeje kubaza ruratinze rwose, ariko ruraje kuko nta kabuza ntuzasubira inyuma. Muri aya makuru y'imvange hano turasoma mu kinyamakuru Rwanda News 24 ngo imodoka ya diplomate yafatiwe mu Rwanda ipakiye amahembe y'inzovu. Ahangaha baravuga ko hari umudiplomate wo mu Rwanda afatanyije n'abarundi n'abaki yari nabo ngabo bari bapakiye amahembe y'inzovu. Murumva kuba rero umuntu yitwaye mu modoka y'abadiplomate nuko abadiplomate bagira ubudahangarwa, ubundi imodoka yabo ntugomba kuyisaka, ariko niyo mpamvu rero bazikoresha fraud. Nuko baravuga bati niba ushaka kwambutsa ibintu uzana tukwambukirize. Murabona ko hari amahembe y'inzovu bari bafashe. Ni ukuvuga rero ko uyu muntu yari yijanditse muri ibi ngibi byo kugira ngo, baravuga ngo urwego rw'ubugenzacyaha rwatangaje ko rwataye muri yombi abantu bane bakurikiranweho kwinjiza mu Rwanda ibiro 50 by'amahembe y'inzovu yafatiwe mu modoka ya diplomate yanditse ku kigo cya Sinelac gishinzwe iby'amashanyarazi. Iyi modoka rero ni umudiplomate w'umunyarwanda, ko baravuga ngo batawe muri yombi Murokozi Désiré Gisa Derek, Kabura buryo Siriake ukomoka mu Burundi na Nikodemu Bagabo ukomoka muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Uyu rero Murokozi Désiré muri umuntu ko n'umudiplomate ukora muri Sinelac, ni kiriya kigo gishinzwe amashanyarazi cyo mu bihugu bigari. Ni ukuvuga rero ko nyine nkuko nari mbabwiye afite icyapa diplomatique, aravuga ati ngiye nshobora kwambukiriza ibintu nta kibazo. Nuko rero bagiye muri buriya usamba. Muri iki kinyamakuru kandi Rwanda News 24 turabona mu ko Kayonza umuyobozi yatemwe ukuboko akiza umugore wakubitwaga. Murumva ko amakuru mu Rwanda n'igitangaza, ibyo nabyo ni imvange. Hanyuma Rutsiro abanyeshuri nabyo turabisoma muri Rwanda 24 Rwanda News 24. Rutsiro abanyeshuri 312 bishyurirwa n'akarere birukanwe ikitaraganya. Ahangaha rero ni cya kibazo cy'amashuri tumaze iminsi tuvuga. Nukuvuga ko aba banyeshuri batashoboraga kwirihira ibyo kurya, noneho ikigo kimera kubishyurira, ariko murabona ko kitabishyuriye, rero bahita babirukana. Ikibazo kandi ngo nuko babafungirana ntibashobore no gutaha kugira ngo bajye kurya iwabo. Murumva ko harimo ibintu by'agahimano no gushaka kugira ngo harimo bya bintu by'amafaranga. Baravuga bati abo bantu 312 batariye imari sosiyete ikora ibyo biryo yabihombye, isosiyete iteka ibyo biryo yabihombye. Ibintu byo mu Rwanda rero ni gitangaza, nta kintu mbese bakorera ubuzi, ikintu cyose usanga kirimo amanyanga. Hanyuma ahangaha Rwanda 24 nayo iravuga ngo Rwanda ngo ntoritoza ikiri cyo ntitoza ibyivuga. Ibi rero ngo ni guverineri Habitegeko
bazi gucanga amagambo abantu bo mu Rwanda ni igitangaza. Ibi ngo ni ngo yaba komite z'imidugudu zicyuye igihe n'izigiye kuyobora zafashe ifoto y'urwibutso hamwe n'abayobozi. Ngo ni za komite z'imidugudu rero. Twibuke ko bari abantu b'imidugudu badahembwa, ko ariyo mpamvu burya mwumva mu giturage iteka hahora ibibazo nuko umudugudu nawe bashaka kugira ngo abone ikimutunga. Ni ukuvuga rero ko iyo utamuciza akantu arakuzamya, niyo mpamvu mwumva ngo umudugudu yagize atya, ngo umudugudu yagize atya. Nuko baravuga ati uraza kubyinagira imbere se ntacyo uzaniye, urumva amagambo nyine ahagije. Nibyo nyine nibyo baravuga ngo amagambo ntahagije n'ibikorwa. Reka rero turakiraho nk'uko mbabwira, amakuru ntabwo twazayarangiza yose, ariko mbangira ngo mvuge mu ncamake nyine icyumweru cyose byakiranze. Mwabibonye nuko u Rwanda ruri kujya mu icuraburindi. Nta munsi bwira abatisha abantu, nta munsi bwira badafunze, nta munsi bwira mbese wagira ngo u Rwanda ntabwo rwiyizeye, habuze ikintu cyo kwiyizera. Kandi burya umuntu utiyizeye aba ari umuntu dangereux. Umuntu utiyizeye no kuvuga ko iteka abashaka kuvuga ati iki ngiki kiragira agatema agahagarika agafunga akagira ate. Kutiyizera ni ikintu kibi cyane. U Rwanda rero ntabwo rwiyizeye, wagira ngo urimo rurajahuka. Ikintu bita kujahuka ni kuvuga ujahuka, ni ukuvuga ubona nta cyizere wifitiye, usa naho utitira. U Rwanda rwo wagira ngo ruri aho ngaho niho rugize. Reka rero mbareke ngaho, mwirirwe. Mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.